Ibyo ntabwo wabimbwira kuko ari wowe mfatanye telefone yanjye. Zana hano mbanze nyibike n'undi munsi ntuzongere. Uko byatangiye. Wa mukobwa twaheranye kuva kera, nubwo yego ni indaya, ariko Urashize noneho. Oya, naho ubu kuva kera na hose uriya mukobwa yari inshuti ya umfatira uwo mugabo kavare, umfatira uwo mugabo. Sasa huyu Ubaciye hasera ni ahangaha se? Iwacu. Mwana nyagasani, phone yanjye ukuntu ari ikintu nshyashya koko nshasha. Urashize noneho. Ko ufite akaburo ni kugurisha? Ubizi ko utase ko nshaka bora yo kugurisha. Shane, gura make yagira vava nigendere. Itonde, njye ngenda gake, ntabwo ngendana n'ibyihuta. Cayigure cyangwa nigendere. Ubundi se mbere na mbere uri kuva aho ugiye ko mbona uje wiruka unkubita inkubara, ubundi urashaka iki? Shayi, phone nshakamo make, 7000 byonyine. 7 urayibye iyi phone, nta kuntu wanca 7 utayibye. Ukuntu uje wiruka si umuntu yambuye, vugisha ukuri. Yego ndayibye, uje umuntu hari haruguru. Wowe nta kibazo, mpa make yitwaye. Ntago nabyizera, dushobora guhura akayimbona arakamfata. Canyeri 5 nigende, dore inzara yananyishe. Ko ntari birekanyaguye dufite kode se? Ariko phone iri mu rugo, wowe nuyashyira uranyereka SMS narira. Ngambwira kode yanjye shyire. 879398. Amazina ndi kubona ari Kamasa, siyo? Urashize noneho. Umugabo uciye, umva mugabo, akagabo gaciyeho karimo kugenda kirukanka, wewe nawe ubonye. Imana yo mu ijuru nimba bari imfashe umbwire ko umuntu ndi kubona atari ibyo ni kwa mugabo so n'ibyo phone hari haruguru. Mva se akarengane, uratwitiranyije. Ndakwetera se ko naherekanye nkubita swata, ahubwo wowe gute, ni gute phone yanjye yakugeza mu biganza byawe? Oya, ni uyu muniga uje ambwira ngo ashaka kuyigurisha, ahubwo we mfata mu Oya, ntabwo ari njye yimpaye. Wowe utararya n'imigeri. Fata ibyawe, ni wowe yimpaye. Ahubwo ndabafatana mwese. Dore ibyaye, apfa kuba ariwe bayisanganye, ibyo bikubarweho. Ah, umva se, umva se. Aya wivuga nkumbaza, ahubwo wajya usigaye umbwira ukuntu ufata phone y'injurano. Ibyo ntabwo wabimbwira kuba ari wowe mfatanye telefone yanjye. Zana hano mbanze nyibike n'undi munsi ntuzongere.